Murakaza neza mu kiganiro Ubucurabwenge. Tugeze muri ka gace turebera hamwe iby'abahanga batandukanye bagiye bavuga. Uyu munsi turaza kurebera hamwe agace kamwe mu by'umugabo Albert Einstein, uyu nguyu wavumbuye byinshi mu bijyanye na siyansi n'ubumenyi dukoresha uyu munsi yavuze. Uyu mugabo mu mvugo ye yarivugiye ngo: "Ibintu bibiri kuri ino si nta herezo bigira. Kimwe ni universe cyangwa se isanzure, twese turabizi ko isanzure nta herezo rigira. Ikindi cya kabiri," aravuga ngo, "ikindi cya kabiri kitagira iherezo ni ubucucu bwa muntu." Uyu mugabo nanone mu magambo ye yaravuze ngo: "Ubuzima burya bumeze nko gutwara igare. Kugira ugumane balance cyangwa se uburinganire bisaba ngo ugumye utwaye." Uyu mugabo nanone yarongeye aravuga ngo: "Ibintu uzi, niba udashobora kubisobanurira umwana w'imyaka 6, ibyo bintu mu bundi buryo ntabyo uba uzi." Bivuze ngo niba hari ikintu uzi ariko icyo kintu ukaba utashobora kugisobanurira umwana w'imyaka 6 ngo acyumve, icyo kintu we yagaragaje ko icyo kintu nawe ubwawe ntabwo uba ucyumva neza ku buryo buhagije. Uyu mugabo nanone yaravuze ngo: "Niba utarigeze ukora ikosa na rimwe mu buzima bwawe, ibyo bigaragara neza cyangwa se bivuze ko nta kintu na kimwe wigeze ugerageza mu buzima bwawe. Umuntu wese wagerageje ikintu icyo ari cyo cyose mu buzima bwe, iteka ryose cyangwa se byanze bikunze, uwo muntu haba hari ikosa runaka yakoze mu buzima bwe."